Rumaga. Urwanda ruzira umwaga. Nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Byigweho rwose. Mhm. Uruhongore rwanze rurarana imbwa. Urwiharutinze rutahana inka. Ingenzi uko yagira ntigira ihembe. Urunigi ni rusazo ry'urwaka isaro. Ubukumi ni bukwanga ujyufubika itako. Urya ubungana umunyu ugahinduka ivu. Ntugata umwanya aho utakavuze. Ntukarya amanwa aho wakavuze. Kirayimije ituma umujagabana umujago. Harya ngo akarimi k'abasize n'inka kabuno k'umusuru wakinze umubiri abo yabibagiwe ku munwa. Babitobe ngo mbirye bayakoremo nyamwe ngo niyo si ya none mukobwa ndaguye. Nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Ugasanga nk'umuntu muvanye cyangwa ugumujyanye Nyagatare shanje umutara murakimira no dusoza imodoka n'imwe intebe kuyindaho kukuvugisha bunze umutwe muri telefone atobangama gatoke ashakuramo ibyo ntazi ngaragwiza abafriend ndetse n'abafollowers haca amakanyu kumva araturitse arasetse ikirisensi yawe nta soni harije ubwo incuti igihumbu utabonamo n'imwe wanakwitsamura n'ibivuge ngurakirizo incuti zo n'inyabaki nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Nje nibaza impamvu amahuriza atakibaho nta wubu wamenya kugabanya mu mahembe umugabo w'icyenda umenye yarashaje inganya gaciro ngo narije burumuraga numva ngo ni supaneta akanyaga ni boru gahunda ni diru nta ugifata mu mutwe interinete niyo umutwe ntabiyega ntamara ubutwiharaje amakarikire na kane kuri kane koko ni karikiratrice nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Bamwe batamena ndakuramutsa Maria rihamudurira Yehova ni umwami bihe byose mvugira utame ntareruye y'umurambarara menamena. Amasezerano y'Imana ngo nukuye bagarira biti hisi uzasanga yarameze mu rwiri ruvanze n'inkuta buzima we. Iby'amayobera matagatifu nyamara ni n'amayobera. Umwana ungana na Sarika akaba rutanyina nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Mhm. Nje nibaza impamvu minuje yambara umwitero hepfu narungurutse utagira umukenyero ufashe hejuru ari intiti hasahirikiye hakenda bwenda kakazira kaka gasinde businde bakuranwa bucuma ngo kukiza ubuzikeri itabaro bambara imwe kandi regana ko ngo naho ubushobozi butari mu byo wize si bose bakigondera y'ubukode yashira nabo bakagasubiza nkumve nkombe. Nje numvaga hari ari nk'impeta y'ubutwari gahabwa wabukoreye apantu watwatsinze atazi ngo baburasaniye. Mhm. Ushoje incucyo habwa kunyanyungute uwisumye abanzuye jakomerwe mu mashyi hese yisumbuye habwa umudende kaminuza impotore n'impundu z'urwungi hejuru yaho bacanirwa inti wa mugani nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Kaguruka nyamwihina kaguruka nyamwihina haratemwe igitoki mu gace ngo ni wa mukomvoyeri karitsi nkoko yabura ati musaka bazunguza isaye no turi miki karita tukirukana abakozi ejo mu gitondo tukabategeka kuyitunga erega ngo utayifite ntiwavaje ari nguge jabana yewe ngo utiguzaho n'ijuru riri kure ngana yabidaga turakozaho tugenda witapendigo igaruriro ntumbaza icyo tuzakozaho tugaruka we ni wiri need to tap and back ngo dusubire kwidembe nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwa twegerane zicika haje kitwa shira umuteto gahundira bone ubu ni igihingwa kimwe mu gace gusa sinzi niba hari agace gahinzemo inkori cyangwa sisogiye gasi bana bato ibyo mvuze murabizi nje nibaza yuko nk'umwuzukuru wanjye azambaza niba igisabo kibazwa cyangwa gihingwa nka kanjamanwa nkuze nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwa. Aha kumugani kambe n'ibyuma ngo ibintu byarakomeye numba ngo icyuma mu muriro nicyo kivamo ikindi ngo ubu muntu agiye kujya apfa bamutwike babike ivunga igikombe ubunweramo igikoma n'ikije uzabikwa mutagikoma n'ugira imana ntibagusikemo ibiryo bya koroyira nihitiraga ikiswe impamya bumenye aho ubuke cyo kiracu bumenye uragira uti nzi gupfumura batizana impamya bumenye utumugabo n'isogokuru batuvuga uvuye aho nyiri impamya bumenye byakwanga batijya mu binyarwanda harya ubwikirenga murabikwiye ndebaho mpagapfukamunwa. Gufunguza bibaho yewe si nigitutsi kuko njya aho kwiba nakwemera nkasaba igihari bwo gushoboza njya bako ndabumva kandi mfite naba gusaba mwe ubu ni umushinga rwose nk'iyindi umenye hari nabawize bakanawakira inguzanyo ababunga atanavunje yabaye barakugarurira banko ni banko dore iyo wabyukira ku gihe koko nkugiye ku kazi nk'umukozi wa gasutamati wihita udasoze yamara kuyagwiza ubwo agafata akamoto ugikozeho ikarita umusize nyabugo gacumbagira uko imoso mugahurira mu mujyi acumbagira uko iburyo wamubaza uti bitatu tamba mu bose nyabona nyabona umenya wamugara bitewe n'agaca arimo ese ibisi bwo bumuga nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Ikiswe rese busya aho bucya cyo kirakora ishyano ngo nta musore n'abahungu ngo atarongora akabimbwa nyamara ibi nabyo ni ubuga ariko ndanabarenganya we ngo wagasabonesha tu gake nyine na kimwe nyamagabe n'ebyiri Nyagatare itatu bitatu kayonza hegitari y'urutoki ruhanga icyate kimyumba tingiritsuro mujye mu biciro nk'imari ya nyirangire ntimukobwa ndagowe harya ubwo ubukoye cyangwa ubushoye. Mhm. Nguwize kaminuza jana ridona tapufita yisumbuye wajyana igare na saro primeri n'imyuka ngo warubaka kana kundongore nkurongoranye nyamara ibi nabyo bikwiye kwigwaho. Aha
Inamitingira gato bityo nkarinda uruguma niba ikivugo mu gishimirwa ntegereje gumagoma. Mbisubire mu bunu buhanze umugani w'inkuru ya Noa, gusa si ngombwa ikigabo n'ikigurepfa kuwe washimye inkuge. Nyuma y'amashyi n'amajwi mutegura gahimbaza musikere gatwiciriye umugina. Erega nakubwo mabe mugashyire muri ibyo bikwiye kwigwaho. Narakubwiye rwose.